turagarutse rero mu gice cya nyuma cya morning live mwaramutse mwaramutse katumaze kuvuga ko mu kanya tuza kuba turi kumwe rero n'uturutse muri rib uduhaye umugisha rero za uri umuvugizi wa rib turakwakiriye muri bitse morning live murakoze cyane natwe twishimiye kubana nawe uyu munsi rero mu gihe kutuganiriza ku buryo bukoreshwa n'abajura biba amafaranga bakoresheje mobile money yego baratuzonze ariko ntago twebwe tuzi amayeri bakoresha turakekeranya kuko ntago turabajura uvuge ngo ubuze inzira ari bunyuremo ariko urakekeranya kumva kumva ati barantu buriye amafaranga barayatwaye kandi aramwe ngo shyiremo pin kandi munatukangurira mutubwira yuko tugomba kwirinda gushyiramo pin mu gihe bazidusabye iyo campaign yarakozwe cyane ariko still icyo kibazo kiracyaboneka ese binyura mu zihe nzira murakoze cyane hari uburyo libe bategura ye bigera ku munani yego bwagiye bugaragara mu madosiye libe yagiye ikora yakira hari guhamagara umuntu bakamubwira ko yibeshye yego bakagusaba kohereza kuko bibeshye bakohereza amafaranga kuri telefone yawe bakabiherekeshereza ubutumwa bwa butumwa buvuga ngo ubonye amafaranga aya naya angana gutya na gutya bakagusaba kuyabasubiza ubwo mbere yego hari abantu rero bahita bumva kuko ku muntu yibeshye kuko bibaho biranagoye cyane kuba wumva umuntu yaguhamagara atakuzi ngo akubwira ati hari telefone hari message yobiye kuri telefone yanjye ibyo ni ibintu bisanzwe hari igihe abantu batabitekerezaho cyane agahita kuko amwoherereza amafaranga nyuma yaza kureba agasanga amafaranga ayiwe yagiye oya ntayo baba bamwoherereje yego baba bamubeshye bakamwoherereza ya message twakwita ko ni mu busa mu ndimi z'amahanga bakunda kwita ngo ni fake message hanyuma ukabona amafaranga ukohereza amafaranga iyo utabyitayeho hari abantu bagwa muri uwo mutego amafaranga yabo akagenda ubwo ni uburyo bwa mbere bukunze kugaragara hari uburyo bwa kabiri rero aho umuntu aguhamagara akubwira ko ari umukozi w'imwe wa kimwe mu bigo by'itumanaho za MTN Airtel Tigo ngira ngo Airtel niyo yafatanya na Tigo bakakubwira bati wibwa amafaranga kuri mobile money wibwa amafaranga kuri mobile money gira gutya ushyiremo imibare kugira ngo amafaranga yawe ashobore kugaruzwa hanyuma amafaranga yabagaruke hari abantu rero badahita batekereza koko ko umuntu yamuhamagara ashaka kumubeshya cyangwa ashaka kumubeshya hari abahita babikora mu gihe cyo gukora ibyo bamusabye gushyiramo umubare imibare y'ibanga kugira ngo amafaranga agaruke ahubwo nayo yarafite kuri mobile money bakagenda ubwo ni uburyo bwa kabiri hari uburyo bwa gatatu aho nanone umuntu aguhamagara akakubwira ati hari amafaranga yavuye kuri telefone yawe bigenzure genzura reba niba hari amafaranga yaba yavuye kuri telefone yawe kuko turabona muri system yacu hari amafaranga yavuyemo ubwo urumva ubu buryo ushobora kubwitiranya n'ubu bwa kabiri ubwa mbere bwo bakubwira ko hari amafaranga yawe yagiye yavuyeho bagiye kugufasha ngo agaruke yego ariko hano noneho ni nkaho baguha owning bati reba inyaboneka reba niba hari amafaranga yavuye kuri ntuza kuri telefone yawe ubwo urumva muri cya gihe winjiramo mu kwinjizamo pin amafaranga yawe akaba ari ubwo nyine baba targeting baba bari tayari you signing in muri konti yawe nibwo amafaranga ahita agenda urumva ko ubu buryo bwa mbere n'ubwa kabiri bukwiye kwitonderwa hamwe baguhamagara bakubwiye ati amafaranga yawe yagiye turashaka kugufasha akagaruka ubwo rero muri bya gihe uri mu winjiza mu bya bikorwa byose dukora kutwinjizamo ntuza amafaranga yawe akagenda wagiye utunyenyeri wagarutse hari noneho n'ukubwira bati no reba reba checkinga niba amafaranga yawe wari ufite kuri account yawe akihari mu gihe uri gucekinga iyo winjijemo pin ayo wari ufite abagiye hari uburyo bwa kane aho abantu bakoherereza amafaranga bakoherereza ubutumwa bugufi kuri telefone yawe bakubwira ko hari amafaranga wakiriye bikurikirwa no kuguhamagara bakubwira inkuru zitandukanye rimwe na rimwe zikura umutima hari abantu bihuye ku bitaro bahamagara bavuga bati umuntu ameze nabi kwa muganga rwose dogiteri amafaranga ukibaza dogiteri niwe uhereza niwe uha amafaranga yo kuvura umurwayi oya ibyo biratandukanye ahangaha umuntu akohereza mesaje ko ubonye amafaranga agahita guterefona akubwira ati nyaboneka hari umwana wanjye wari uri kubitara n'aha nari ngiye kumwohereza amafaranga none ayobewe iwawe urumva bakoherereje mesaje ariko bahise banagukurikiza nkuru ikura umutima bisa nk'aho bishimangira n'ubundi ya mesaje aguhaye arayobya amafaranga ye kandi koko yarayakereye ahisa nampamagara ahita naguhamagara ugahita wihutira rero kuyasubiza ukati umuntu
rwaje umuntu atavuza agapfa kubera ngewe kandi bibaho koko umuntu ashobora kwibeshya kwibeshyaho nk'umubare umwe wenda ugasanga byagiye iwawe hari rero n'abandi bashakaho ubushuti ku mbuga nkoranyambaga kuri za WhatsApp kuri za Facebook bakagushakaho ubushuti mukamarana nk'igihe kinini muganira mucata mwohererezanya udufoto mumenyerana ngo nyine ni uguharurira ubushuti yego akazagira akakubwira ati rero nakoherereje impano nakoherereje impano ugiye urabona mba muri Canada hano hari solde mwoherereje agatelefone kuko hano tugura makeya yego atariko kugira ngo ukabone hari amafaranga uzatanga kandi ari hari amafaranga uzatanga bakagusaba amafaranga kuri za gasutamo kuri za hamwe batwara amakuriye hitwa gute hari DHL cyangwa iposita ati hari udufaranga rero ugomba gutanga nawe ukabuzi ko utegereje impano niba ari impano y'ibihumbi 600 gushyiraho ibihumbi 100 nta kibazo kandi cyangwa 20 cyangwa 15 iyo bumva nyine ari make kuri ya yandi nta kibazo ufite kamwe umuntu niba yanaguhaye impano ntari bujye no kukwishyurira na transport ako nawe wakikorera ubwo ni ubwo buryo nabwo rero abantu batwaramo amafaranga abantu hari ubundi ubwo koherereza ubutumwa budasobanutse hakoreshejwe telefoni z'umuntu muziranye akakubwira inkuru zidasanzwe akakubwira ati ndi mu nama nyoherereza amafaranga kanaka ndayagusubiza aba nanjye nigeze kubagira ndi mu bitaro amafaranga nari mfite aranshiranye bakoresha telefoni y'umuntu uzi y'umuntu uzi umuntu usanzwe muziranye uba muri contact zawe bigoye no gutekereza ko yakubeshye yego ibyo nabyo ati wenda mpera amafaranga uyu muntu ndayaguha niba mu nama nyoherereza amafaranga hanaha nkore iyi transferi nkore ibi ngibi ibi bintu ndaza kugusubiza nindangiza gahunda ubwo mu gihe uri kohereza amafaranga ugasanga amafaranga wayahaye umuntu utari we hari abaguhamagara biyitirira ko bakora ikigo ngo tugarute nk'aha bya bindi bya mbere muraza kugira ngo birasa ariko n'ukugenda gahoro kugira ngo tubyumve akubwira ko wagize amahirwe yo gutombora urumva n'uburyo bwinshi ngo atabageze amahirwe yo gutombora bityo kugira ngo ubone ibyo watomboye ugomba kohereza umubare w'amafaranga angana gutya na gutya kugira ngo ushobore guhabwa kode uzerekana igihe ugiye gufata ibihembo byawe icyo gihe amafaranga akaba aragiye iyo udagize amakenga ngo amafaranga ube yatwaye hari no kuba hari umuntu ukubwira ati hari ukubwira ko hari umubare w'ibanga ku rubuga nkoranyambaga code verification uyobewe iwe akagusaba kugusubiza ubwo ni ubundi buryo akakubwira ati nari ndimo nkora nari ngiye kudeklara ku irembo hari ibintu ushaka kwishyura kuko telefone yanjye isa n'iyawe umubare umwe nyoherereza code yobewe iwawe ukaba yayiguhaye nawe ukareba kode se ni iki ukaba urayimuhaye iyo uyimuhaye WhatsApp yawe ihita ivaho urabona iyo umuntu barimo basubizamo WhatsApp bagerageza kudetinga WhatsApp no kuri storing ibyari byagiye hari kode kuko bakohereza kuri nimero yawe ya telefone kuri kode telefone yawe iriya niyo wandikamo none ibintu byawe bikagaruka cyangwa se WhatsApp igasubira ku murongo yego harimo rero babandi twita abahakazi bazi uko bakora ayo ma transaction akaba yagukura kuri WhatsApp agasigara akoresha WhatsApp yawe ngo ikuvaho wowe ariko we atwara za data zawe zose na profile byose ibintu byawe byose ku buryo ari gukoresha WhatsApp babona ari wowe ariko mu by'ukuri wowe nyirizina ntabyo ufite WhatsApp yawe yabaye off utazi ko yanavuyeho ubwo ni uburyo rero nabo bajya bakoresha bagusaba iyo code kugira ngo bashobore kwaccessinga iyo WhatsApp yawe account nuko uba wabahaye code iyo code rero kugira ngo bayigereho baragutelefona bati nyaboneka hari aka transaction twarimo dukora turimo tudeklara hanaha none hari kode yacu yobewe iwawe yego ubwo nawe n'umutima mwiza ugahita kode zundi uri wikoresha icyo urayimuze ukavuga ati atabura ibintu bye ugahita uyimusubiza uyimusubiza ugasanga amadata yawe aragiye WhatsApp yawe ukabivuyeho agasigara ayikoresha akandikira abantu basaba amafaranga ye basaba amafaranga nagize ibyago nagize agisida ntabara byagenze gutya na gutya biragoye ko abantu bakuzi bahita bajya kuverifiya umuntu wagize ibyago byibuze nk'uwa cumi niwe utangiye kugira amakenga bitewe n'ukuntu tuba kuzi ariko burya nka batatu ba mbere bamaze kubavanamo amafaranga ubwo nibwo buryo bukunze kugaragara
kugira ngo habeho ubujura bw'amafaranga bukorewe kuri momo mobile money cyangwa se na mobile banking kuko urumva iyo umuntu yashoboye kugira access kuri momo yawe na konti burya yayigeraho iyo uri ufite ntuza na mobile banking ibyo se akenshi urabona kubera iterambere ryaje murasigaye afata konti ye akayihuza na momo birorohera buri muntu wese iyo bihujije gucyo yageze muri momo na konti ya access aba yamaze kuyigira ubwo nibwo buryo bugaragara cyane mu madosiye rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rukuru ibi rero ni ubujura bukorwa hato na hato nyine dukunda kumva dukunda kubona ariko ikibazo ngize cya mbere ko akenshi ni rya koranabuhanga yego ahantu isiri kugana iradusaba gukoresha ikoranabuhanga kandi twese ntago tuzi iri koranabuhanga hari abaryize hari abafitemo niyo mpano muvuga ati afite touch kabisa ikoranabuhanga ararize ese ibi ngibi iyo mumaze kubibona gutya nyine mwagiye muhura n'amakesi atandukanye ntago biri gutuma abantu bava ku koranabuhanga bitewe n'uko bavuga batindi gushyira konti zanjye cyangwa se umutungo wanjye muri risk hari uko isi igenda itera imbere hari ibintu byinshi bigenda bitera imbere n'iryo koranabuhanga ririmo yego kandi twese nta mpamvu yo gusigana inyuma tugomba kugendana n'amajyambere yego nta mpamvu yuko abantu bava kuri ku gukoresha ikoranabuhanga n'uburyo bwo gukoramo ibyaha bugenda buhinduka yego nayo mpamvu nabwo buza mu ikoranabuhanga ubu biragoye ni gake cyane ushobora kumva umuntu yateza undi mu muhanda akamwiba amafaranga bihindura isura bihindura imikorere bihindura uburyo bwakorwagamo yego ariko igihe cyose hari ibintu hagomba kuba n'ange wangu hagomba kuba n'ibibazo hagomba kuba na challenge yeah hagomba kuba na challenge ariko hari uburyo bwo kubyirinda ibi byose wabyirinda ugakoresha ikoranabuhanga nk'uko bidusaba ngira ngo urabizi ko turi no mu bihe bigoye none se ubu ntitwajya twakoresha ikoranabuhanga mu cyiciro cya covid aho usanga ahubwo utafite ubumenyi ku ikoranabuhanga warasigaye niyo mpamvu rero urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rukangurira abanyarwanda kugira ibyo bitondera bagakoresha ikoranabuhanga rwose mu buryo bwiza hanyuma bakagira ibyo birinda niba hari umuntu koherereje mesaje akubwira ati nibeshye itondere kubikora nibeshye nsubiza aya mafaranga itondere kubikora abanza ufate umwanya ugenzure konti yawe urebe koko niba ibyo akubwira ari byo urebe ko nawe uvuga uti ikintu ugiye gukora koko nicyo niba nkohereje mesaje nkakubwira nti mwaramutse ngize ikibazo iki n'iki hari mesaje yabeye iwawe ifata umwanya ujya muri mesaje zawe urebe ujye kuri konti yawe urebe koko niba hari n'amafaranga yawe yiyongereyeho n'usanga yagiyeho uyamusubize n'usanga atagiyeho umwihorere ubwo ni uburyo bumwe bwadufasha gukoresha ikoranabuhanga kandi tukanarinda iby'umutekano wacu hari uburyo bwa kabiri ushobora gukoresha wirinda ibyo bibazo niba umuntu aguhamagaye akubwira ati ndi umukozi wa kimwe muri ibi bigo umukozi wa kimwe muri ibi bigo hari amafaranga yawe yibwe ujye kuyasubizwa ntubikore kuko imwe mu mibare iyo yise ngo ni kode yakubwiye harimo na konti yawe ya mobile money kuki se abikubwira gerageza ushaka uburyo ibyo bigo by'itumanaho bifite n'imirongo wanabaza utese nibyo umuhamagaye kure iwanyu cyangwa se hariho n'igihe umuntu aguhamagara akumva ko wanamumenye ukamubaza ati muri bande mukorera hehe amafaranga yavuyeho ryari kuko ndibaza n'umuntu n'ikigo cy'ikoranabuhanga cy'itumanaho ni nacyo cyakagombye kumenya kuko nicyo kijera konti yawe yego nicyo cyakagombye kumenya buri kimwe cyose yohereje amafaranga niwe n'ubundi bayavana ntabwo bakagombye kuguhamagara bakubwira ngo subirana amafaranga yawe ahubwo bakagombye kuyasubizaho kuko barabibona byose barabona transaction zikorerwa kuri konti yawe kandi nta ruhare wabigizemo yego ubwo ni uburyo bumwe ushobora kwitwaza ati ni gute se mumbwira ngo ni ngarura ayo mafaranga ahubwo mwe nimuyagarure mwe muzi ko yanagiye muzi ukuntu yagiye ni mwe mujere account yanjye ni mu binsubize ubwo ni uburyo bumwe ushobora gukoresha witonze ntawe wahutaje kandi ukamenya n'amakuru neza byaba ngombwa ugatera n'intambwe ukagana no kuri icyo kigo dore ubutumwa nakiriye cyangwa se ukanakayamamagaye hari nanone niba umuntu aguhamagaye yitirira ikigo cy'itumanaho kuki se aguhamagara akubwira ngo shyiramo umubare w'ibanga ubundi ni uwawe ku giti cyawe nawe ntabwo agomba kuwumenya wishyiramo rwose uwo mubare w'ibanga kuko nubikora ukemeza amafaranga yawe arahita agenda hano rero ibwire ko donc ni ukuvuga ngo ikintu cyose kikujeho nta mpamvu yo guhita ugikora ni ukubanza ugatekereza ukanareba ukavuga ati ko se uyu muntu umpamagara ngo nishyiremo umubare w'ibanga gute se
ko bajya kuyatwara batigeze bampamagara ngo nshyire mu ibanga kuki kuyagarura bambwira ngo nshyire mu mubare w'ibanga uwayatwaye afite uburyo yakoresheje n'abo bantu babifitemo ubumenyi kukurenza nibo bakagombye kubikora ni ugutekereza ukageza kure ukumva ko abo bantu bashobora kuba bafite ibindi bintu bibagenza atari cyane kuba waranumvishije ko hari umuntu byakorewe cyane hari n'ubundi buryo uhamagara ukohereza ubutumwa bugufi akubwira ati no habaye ibibazo ibi n'ibi nyohereza amafaranga kwa muganga umwana yari muri interi nagize ikibazo akoze akisida ibintu nk'ibyo wigira ikindi ukora utarabanza gusuzuma kuko niba konti yawe hari yeho niba koko umwana wawe hari ibibazo yageza aho hantu bahazi ashobora no kubikubwira ugasanga ntawe ufite ariko kenshi babikubwira usanga umufite ni ukugira amakenga igihe cyose uhuye n'ibyo bintu ugafata umwanya wawe uhagije ugasuzuma ikibazo uhuye nacyo witonze kugira ngo hato amafaranga yawe ataza kugenda abakwibaza aba bagusaba za code kuri za WhatsApp kuri Facebook hehe ngo barimo bakora amatransaction itonde umenye ngo umubare w'ibanga n'uwawe gusa nta wundi muntu ugomba kuwubwira nuko umenye ukawucigatiruka ukomeza ndetse rimwe na rimwe ukajya uhindura hato na hato kugira ngo hatazagira umuntu ugiraho access aba bakoherereza impano umuntu ukoherereza impano ntigurwa impano ntabwo ni ukuvuga ngo umuntu uguha impano ni mpaka ikugereho akamekinga ashobora ko yakugezeho yego ibi bintu byose bibaho nta mpamvu nimwe kubikora utabanje kugira ukubeshya ngo tombora ni umukino kino niba utarakinnye watomboye ute ko nta marushanwa yabayeho wagiyeho ni ukuvuga ngo aba bantu bose urabona ko ibi bintu ni ibintu bishobora gutuma umutungo wawe ugenda ariko ni nayo mpamvu abantu nk'inzego zibikora umunsi ku munsi harimo ribu n'abandi ndetse n'ibigo by'itumanaho na za MTN na rura nigeze kubona hari ibyitanga ndetse na risa nigeze kubona hari ubutumwa itanga ni ukubimenya abantu bakamenya ko bibaho bakabyirinda bagakurikiza izi nama tubagira ndetse byaba byanakubayeho ukihutira gutanga amakuru ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha wifashishije umurongo utishyurwa 166 ngushimire cyane hari tombora yigeze kuba nyirango n'umwaka ushize yakozwe na Star Times aho umuntu yatsindiye televiziyo ihagaze nk'ibihumbi 3,350 uramuhamagara yari live avuga ati reka ushaka undi muntu mujya gutuburira nge ntabwo mwanyiba yewe yagize amakenga bimubuza n'amahirwe y'ukuntu kuko atari yaguze ntacyo yahombye gusa akenshi mbivuge ko n'undi tombora ujya kumva ko umuntu yatsinze agahita amera amababa nta tombora wakinnye izo ni tombora ziba otomatike kubera ibigo runaka baraba bavuze ati umuntu nimba ari yarakoze subscribe mu kigo cyacu runaka cyangwa araguze runaka yamaze kuba umunyamahirwe uwo ngo yaravuze ati rero burya muzanyura ahandi nge ntabwo muzanyiba muri ubwo buryo ariko nyine ariko we aravuga ati ntacyo mpombye kubera yuko ntacyo yari yarashoyemo yari amahirwe nk'ino nk'uko ubyita ariko urumva abo ngabo baranamuhemukiye yagize amakenga arababwira ati mushobora kuba muri kuntugurira bari kukorosha ubundi buryo bakamwereka ko batari bamya ko n'ubundi banamwaproces kuko ntibyari bikuteza bambwira ati niba uri hafi ya televiziyo yawe nyabona watureba ntabwo twe dushaka kukwiba rero abantu benshi bakunda kugira ibibazo bitandukanye reka numve icyo kuri telefoni tubwira BTN alo oui hello oui turakumva meze neza uri nduherereye he hello Hello? Uri nde? Hello? Okay, ngira ngo rero nabo tujeje kumvikana. Urongera uhamagare ni 076-855-5683 ubundi kugira ngo tubashe gusangira ijambo. Hari ubutumwa rero yitwa Yusufu uherereye Mahoko aho bita muri Al-Halal yari yabajije ati se ko n'ubundi abajura mukomeje n'ubundi kubafata cyangwa se kumenya amayeri yabo ikintu gituma n'ubundi bakomeje kwiyongera ni ikihe ati cyane cyane nk'ubu muri covid haje abantu batubura tutigeze tubona wenda mu minsi yabanje icyo nicyo hahandi navuze uko ibihe bigenda bihinduka uko isi igenda ihinduka n'uburyo bwo gukoramo ibyaha burahinduka ni nubwo rero kera abantu umuntu yarazaga akagutera kaci akamena amadirishya akinjira akakwiba azi ko wagurishije inka azi ko wagurishije ihene azi ko n'amafaranga umurima none ubu abantu bazisigaye bazi ko abantu babika kuri mobile money bakabiga no muri banki urumva rero nabo bagomba guhindura umuvuno
Abajura nabo bahinduye umuvuno wo kuzajya biba, ariko rero ntago bivuze yuko bagomba gukomeza kwiba abaturage, kuko ake ari gihe umuntu ukabona umuntu arababaye. Allo BTN, hello, oui, urazamura ijwi kugira ngo twumvikane. Mwaramutse neza, uri inde, uherereye he? Wi turakumva. Yego, mu karere ka Bugesera, uri inde? Yego, Inosa. Yego, turakumva. Igitekerezo cyawe? Hello. Yego. Yego. Irango yagiye gusa akantu numvise ko nashobora kubona baramutekeye umutwe nawe akagiye 1800. Yaya amafaranga ni menshi cyane. Ibi rero byaje bikurikira babandi bajyaga bari ngo mu bari ahantu bivuga ko babaga bari muri gereza. Allo BTN, oui, muraho, muri inde, muherereye? Yego. Yego. Bimeze bite? Amaraso n'ikarangazi bameze nabi, bajengereje abaturage mu bintu by'ubusambo bya ruswa bigendanye no guhohotera abaturage. Ntabwo ari byiza rwose. Okay, tukaba turi kuganira kujyanye rero n'ubwambuzi bwo kuri telefone. Aho karangazi birahari? Noneho nta bundi buyobozi buhari mushobora kuba mwagezaho ikibazo cyanyu bubegereye? Ariko ntabwo ariho ubuyobozi bugarukira gusa kuri Daso. Okay, turi kumwe rero n'umuvugizi wari bahanga aha muri studio za BTN, ngira ngo aragira icyo abitubwiraho. Urakoze cyane. Arakoze cyane, ariko ngira ngo nta muntu n'umwe uri hejuru y'amategeko. Waba umudaso, waba ukora akazi kangana gutya, waba urinde, nta muntu n'umwe uri hejuru y'amategeko. Umuntu wese ukora ibikorwa bihanwa n'amategeko arabihanirwa. Icyo dusaba ntabwo wavuga ngo ujya kurega niba uregera, ntabwo ibyo bintu ari byo. Iyo myumvire ngira ngo igomba no guhinduka. Ntabwo umishere yakora icyaha ngo nuko ari umugenzacyaha, ngo ubugenzacyaha ntibumukurikirane. Ngira ngo dufite ingero nyinshi z'abantu bagiye bakurikiranwa. Ibyo ni byo kandi twavuga ngo barakomeye, ariko mu mategeko nta muntu n'umwe uri hejuru y'amategeko. Nta muntu n'umwe ukomeye ku mategeko, umuntu wese wagonganye nayo ibyo yakoze arabibazwa. Icyo dusaba abantu ni ukujya ahubwo batanga ayo makuru. Ashobora gutanga ayo makuru yibereye niwe mu rugo, ntihagire n'umenya ko yatanze. Iyi ni ugukoresha imirongo yawe ngo itishyurwa mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rurayifite 166. Ushobora kujya kuri RIB ikwegereye muri murenge, ahantu hose hari polisi hari na RIB, ukagenda ukinjira mu biro by'umugenzacyaha ukamubwira nicyo babereye hariya, niko kazi kabo, nicyo baduhembera buri kwezi. Ni ukutubwira ayo makuru kugira ngo ibyo bintu bikurikiranwe, ariko byumvikane neza ko nta muntu n'umwe uri hejuru y'amategeko. Umuntu wese wagonganye nayo abazwa ibikorwa yakoze bihanwa n'amategeko.
Ya birumvikana ni nyuma rero yuko tumaze iminsi tubivuga abadaso bagaragaza bahohotera abaturage cyangwa se bafata n'aba baturage ibintu bigaragara ko bihabanye n'inshingano zabo kuko ni ukureberera umutekano w'abaturage iyo rero ari we n'ubundi uwuhungabanyije bitera ikibazo abaturage ntabwo ari hariya gusa kuko n'ahanga mu mujyi wa Kigali birahaba ngira ngo nawe ku munsi ubereje kuri iki kiganiro aravuga ati nanjye reka nkibaze ubu ngubu Allo BTN Hello Hello? Oui. Madame Teneza. Yego wahageze. Hello? Yego. Yego. Urakoze cyane Kennedy. Urakoze cyane Kennedy tunamumara impungenge icyo gikorwa ni imwe mu nshingano za RIB gukumira ibyaha ndetse no kubwira abanyarwanda ibiriho kugira ngo bashobore kubyirinda. No muri iyo minsi no muri iyi minsi harimo nabyita nk'ubuvugizi kuri ubukangurambaga kuri iki kibazo aho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rugenda rutambuka ku bitangazamakuru byinshi bitandukanye rusobanura ibi bintu rubivuga hari n'abagenzi banjye na bamwe na bamwe ubu bari ku zindi radiyo kuri itangazamakuru barimo babivuga nanjye ubwanjye ejo bundi nzaba ndi kuri radiyo Rwanda tariki 26 hari ejo hari byabaye kuri hari mugenzi wanjye ubu ngubu tuvuga n'uri ku isango yego kuri TV 1 yego na radiyo 1 ni ibintu rwose turi gukora ubu mwabihagurukiye oya ni imwe mu nshingano zacu nibyo duhora dukora ntagire impungenge tugana ku musozo rero ni ikihe gihano umuntu ahabwa mu gihe akoze ikosa agafatwa murakoze cyane ibi bintu bifite icy'amategeko yagiye biteganyaho biterwa nuko ibikorwa byagiye bikorwa ariko ibi bigaragaye hano bihanwa mu mategeko abiri hari bihanwa mu itegeko nimero 68 ryo mu 2018 rishyiraho muri rusange ibyaha n'ibihano mu Rwanda hari ndetse n'irindi tegeko nimero 60 ryo mu 2018 rigerekeranye no gukumira no guhana ibyaha bikoreshwa ikoranabuhanga kuko urumva kenshi biba byakoreshejwe ikoranabuhanga ubwo rero ingingo zigiye zitandukanye bigenda ari bimwe biterwa n'icyabaye biterwa n'icyabaye kuko kugira ngo tumenye ingingo iguhana n'amategeko ni uko uduha ibikorwa tukabihuza n'amategeko tukamenya ibyabaye uduha ibyo bikorwa byabaye aba bose batubwiye ntabwo bahanwa kimwe abo bose nababwiye ntabwo bahanwa kimwe biterwa n'uko n'uburyo bagiye bakoramo n'ibikorwa bakoze hari ushobora guhanishwa ingingo y'174 ivuga kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya hari ushobora guhanishwa ko yageze mu makuru abitse muri mudasobwa atabifitiye uburenganzira atabifitiye uburenganzira kwinjira nyine muri property y'umuntu ya kwinjira mu makuru abitse muri mudasobwa cyangwa se mu rusobe rwa mudasobwa urumva niba umuntu yagukuye kuri WhatsApp yawe akagera ika accessinga telefone yawe urumva atandukanye n'uwagiye kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya hari ibyo wumva muri byo kumva biroroshye umuntu waciye kuri mobile manaka kwaka amafaranga n'uwafashe nuza zawe zose data zawe bakazishyiramo telefone ye uwumva ko ntabwo hari abagera ku makuru yawe hagambiriwe gukora icyaha urumva ntabwo bose bahanwa kimwe hari abangiza cyangwa babuza abandi kwinjira muri mudasobwa yabo cyangwa se mu rusabe rwabo akakubloka ubwo urumva uwo nguwo nawe ntahahuriye na wa wundi wihesheje amafaranga yawe 15 kuri momo hari n'ukomeza gukoresha mu buriganya urusobe rw'ihererekanya ry'amakuru rwikoreshwa cyangwa se rwikoresha cyangwa rutikoresha ubwo ni urwikoresha is like a private urwikoresha ni nko kuvuga ngo umuntu akagera mu makuru yawe mu rusobe rw'amakuru ari abitse ahantu quelque part ayo makuru ashobora kuba yikoresha nk'ibintu byikoresha muri computer biri automated yes mu kinyarwanda sinzi uko tubivuga yego ariko hakaba noneho hariho n'urwo ushobora kumanipira
by'ubukoresha nyine okay ndabyumva par exemple shanko bituvuga ngo kugira ngo ubikuze amafaranga yanaya urinjizamo code urumva igikorwa wakoze ari uko wagize ute washyizemo nyine washyizemo izo code waruhaye uburyo bwo gukora hari n'ukunda amafaranga agomba kuza biri automatic hari n'ukunda okay. amafaranga agomba kuza kuri automatic aho hose rero iyo ahageze bitandukanye hari uburiganya bugamije kumenya amakuru y'undi muntu umuntu ashobora kwinjira muri ntuze yawe akeneye kumenya amakuru yawe utazi icyo azayakoza cyangwa y'umuntu tuziranye akeneye kumenya hari ukwiyitirirwa umwirondoro niba namaze ku accessing account yawe ya konti ahamagara banki nkavuga nti nkeneye gukora transaction ya ABCD hari wowe urumva ko icyo gihe niyitiriye umwirondoro w'umuntu ndimo ndabikora nkawe kandi atari wowe ibyo byose rero bigiye bitandukanye ibihano ndetse n'amategeko niyo mpamvu nababwiye ngo dukoresha amategeko abiri itegeko nimero 68 ryo mu 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange n'itegeko nimero 60 ryo mu 2018 rikumira ndetse rikagira n'ibyaha bikorerwa muri mudasobwa okay urakoze cyane rero reka ngushimire cyane ko nanjye ibyo mbashije kumenya ndashimira rero buri umwe wese wadukurikiye kuva ikiganiro cyatangira ndetse n'aka gace kanyuma twarebaga uburyo bukoreshwa abajura bakoresha biba amafaranga baciye muri telefoni cyangwa se baciye muri mudasobwa ni ibyaha byinshi abantu bakora babizi ariko batazi amategeko abihana ni n'ibyaha byinshi dukorerwa tutazi ko dufite uburenganzira bwo kuba twabikumira ariko uko mukomeza kudukangurira munatubwira nk'uko ari inshingano zanyu bizagenda bituma natwe tugera amakenga tunarinda ndetse n'imitungo yacu muri rusange icyo dusabwa rero ni kimwe ni ukugira amakenga nta kuntu nzatinzira televiziyo ntari muri tombora nta kuntu nzaguha verification ko cyangwa se code yawe y'iwanjye tutaziranye hari icyo n'ubundi umuntu aba gukeneye icyo rero tugomba gukora ni ugukomeza kwirinda ubu ngubu bwo mu bitumenyesheje natwe tuzagenda tubibwira abandi kugira ngo nabo bakomeze kwirinda ndagushimiye cyane ku mwanya waduhaye shimira n'abadukurikiye ndetse nkashimira n'abadufashije muri kino kiganiro ibiganiro bya BTN TV birakomeza mukomeze kugira ibihe byiza ciao.